Neza nshuti zanjye, mbanje kubasuhuza mbifuriza umwaka mushya muhira wa 2024. Abatameze neza ni ukuri abatangiye umwaka batameze neza, bihangane biringire Imana izabigenza neza, kandi abameze neza nabo iki ni cyo gihe cyabo cyo gukora kugira ngo ibitaragenze neza muri 2023 bizagende neza muri 2024. Niba hari intego wari warihaye umwaka washize ntuyigireho, iki ni cyo gihe cyo gukomereza hahandi wicika intege, ahubwo shyiramo imbaraga wenda uyu mwaka bizagenda neza. Ikindi kandi ntiwibagirwe no gusenga, burya ibitarimo Imana nta n'aho bigera. Uyu munsi rero murabona ko ndi kuboha, ariko ntabwo tuje kwiga kuboha, ahubwo njyewe akanya kose mbonye ngakoresha ndi kuboha. Ariko kuboha ntabwo ari ibintu mvuga ngo nibyo nkora gusa nta kindi kintu nkora, ahubwo akanya kose mbonye nta kintu ndi gukora ndavuga nti reka mfate ikoroshi yanjye n'urudodo mbe mboha akantu. Kandi nawe ni ukuri, ujye ufata igihe cyawe ukicuza, ntuzavuge ngo urirwa wicaye nta kantu uri gukora. Igihe cyose ubonye akanya gerageza kugakoresha, kuko ibi bihe turimo biraguye, mbese bisaba ko dukora ibintu byo kuryama cyane tukabyikuramo. Hari umuntu uvuga ngo uyu munsi ndirirwa ndyamye, ibaze ni ukuri muri uyu mwaka akaba ari umuntu ukirirwa aryamye, aho ibihe bigereye kuya shaka akantu ntigashake kabe gatoya ugakore, kandi ukore akantu ukunguka. Ubundi kwibohera umupira nzawugurisha mbona amafaranga nkemure ikibazo, cyangwa se nanawambare ndengereye amafaranga nari kujya kugura umupira mu isoko. Ni ukuri mureke twihe intego, tujye tureka kwica igihe cyacu ubusa. Uyu munsi rero ikintu nifuje ko tuganiraho ni ikintu navuga ko ntabwo ari kibi, ariko ni ikintu cyangoye. Ntekereza ko hari n'undi muntu uri kugicamo ubu ngubu akaba yihebye, ariko burya iyo ibintu atari we wenyine wabiciyemo, ahubwo hari n'abandi babiciyemo kandi babivamo, bituma ugira kuraje ntiwihebe. Icyo kintu rero nta kindi, nagerewe umugisha wo kubyara abana babiri bakurikiranye neza. Mvuge ngo ubu umwe umukuru aruzuza imyaka 2 mu kwa kabiri, umukurikiye nawe azuzuza umwaka umwe mu kwa gatatu. Urumva ko hagati yabo harimo diferanse y'umwaka umwe gusa. Ni ibintu bitaba byoroshye byaramye na bo bana. Ikinyarwanda bajya bakunda kuvuga ngo indahekana, ibaze ni ukuri kubyara umwana undi ukurikije ahubwo ari kuzuza umwaka ntabwo biba byoroshye. Mw'abantu hari ababyeyi benshi bajya bahura n'iki kibazo, ariko kwihangana kwabo kukaba gukeya bikabananira, ugasanga bahutaje abana bakurikije, cyangwa se nabo kwiyakira bikabananira, akaba byabaviramo no kurwara izindi ndwara bitewe n'uko bananiwe kwiyakira. Ariko ni ibintu bisanzwe, niba bikubayeho bifate nk'ibintu bisanzwe, ukomeze imirimo yawe nubwo biba bigoye, ariko ni ibintu bisanzwe nta gikuba kiba cyacitse. Njye rero akana kanjye gafite amezi 5, namenye ko nagakurikije. Kubwira rero ngo uratwite ufite umwana w'amezi 5 aba ari urugamba rukomeye cyane, ni ibintu bitaba byoroshye kubyiyumvisha biragusaza. Njye n'umuganga wabimbwiye nagize ngo ahari yasinze ngira ngo yibeshye. Nyine nagiye kwa muganga kwivuza, nari maze iminsi nkoze urugendo rurerure, mvuyeyo nkajya numva meze nabi nagira ngo ahari ni umunaniro, nkumva umubiri wanjye simeze neza. Umwanzuro rero njya kwa muganga, njya kuri kirinike yari aho hafi muri karitsiye. Ngezeyo numvaga bari buhite banyandikira nk'uduti nyine turi aho bamfata ibizami. Ni ukuri hari igihe tugera hariya ku makirinike ya pirive batwandikira ibizami rimwe na rimwe tukitotomba ngo bari gushaka amafaranga.
ujye wemera biriya bizamu bitandukiye ntabwo ababikwandikiye ari ahubutse abafite impamvu babikwandikiye gutanga ikizami ukwiye kugitanga bazanira ibisubizo nyine ndategereza ngo ninjire nsubire kwa dogiteri njyanye ibisubizo ariko akenge karaza buriya akenshi ntuzi n'ibyo banditse ariko ndebye bo sinzi ukuntu arebye kuri bya bisubizo mbona ngo ndatwite mwana yanjye we mbega ibintu bitaba byoroshye siko numvise narira igihe abandi batwita bagaserebura ariko numvise narira nawe usetekereza uhetse agahinja k'amezi atanu ubazwe ejo bundi nari mbazwe kabiri byanze bikunze nzatwika nzashwanyuka ntabwo nzamubyara bikunze ariko narinjiye ibisubizo nyine ndabitanga arambwira ngo uratwite ihangane uzabyara icyo gihe ntabwo hari hari umudogiteri hari hari umuganga usanzwe n'ubwa mbere narimubonye no kuri iyo kirinike anyandikira imiti we nari ndwaye n'ubundi nari ndwaye n'ubundi burwayi anyandikira imiti ndataha ya miti nkiyinywa ndarwara mu nda harandya ndavuga nti noneho byanjye birarangiye mu nda harandya pe ubwo ndara gutyo meze nabi bucya mu gitondo noneho numva ngiye nko gupfa nsubireyo masanga hari umudogiteri wundi nawe nari mbonye bwa mbere ariko utari umwe wamvuye ku munsi wa mbere arangije ndamubwira nti ngende kunywa imiti mwampaye mu nda kandi kandi iyo miti imeze ite se yinyereka ndayimwereka nyimweretse arambwira ati none se iyo miti uratwite se kandi none se iyo miti nta muntu uyinywa atwite atereka reka nta muntu wayinywa atwite wayinyandikiye yumvaga ameze ati yari muzima anyandikiye umaze kwanzura ko ntwite arangije anyandikira imiti atama atwite bahita abwira ati yihagarike ndakwandikira indi yo kuyisimbura ariko arambwira ati nawe atwite ugiye gukurikiza umwana muto cyane ubazwe ejo bundi genda ujye gushaka umujenerologe akurikirana ubuzima bwawe ubwo naratashye ukiri mu gitondo mpita njya kuri kirinike yari iriho umujenerologe ndamureba arasuzuma nyine akoresha ekogarafi ariko nari mfite icyizere ko ari bubwire ngo ntabwo utwite ariko akoresha ekogarafi avuga ati uratwite nyine ariko arampumuriza yari umuganga w'umwana mwiza mwana yanjye nuko ubanza naba ngiye kubyarira igihe cyose navuga ngo ndatwite nubwo naba ndibanza mu mahanga natega indege nkagaruka nkajya kumureba yari umwana mwiza arampumuriza anyitaho ntangira inama z'ibyo ngomba gukurikiza ubwo dutangirana urugendo rwo gutwita gutyo ntibyari byoroshye akamara ndetse nkagenda nkayubahiriza nkajyayo ababyeyi rwose mujye mwubahiriza randevu zo kwa muganga bajye basuzuma barebe uko umerewe bakurikirana ubuzima bwawe nuko umwana utwite ni ukuri nabyo birafasha nabaye aho mu buzima bwo gutwita n'ubwoba ariko mu muganga inama yangiriye ikomeye yambujije gukura umwana wanjye ku ibere hari ababyeyi batwita rero leta bavuga ngo bagahita bakura b'abana bari batwite ku ibere b'abana bari bafite agahita mukura ku ibere ibaze gufata akana k'amezi atanu kagakura ku ibere uriya ntugahohoteye intambwe yati umwana akomeza umunsi ibaza ndetse ko bajya bavuga ngo iyo umuntu akurikije umwana mutoya umwana ahita arwara akarwara akamera nabi iyo umwongeje ibyo ni byo abantu bivugira ntacyo amashereka atwara umwana wanjye narakomeje
yari mu gihe cyo kwera amenyo yarandumaga nkumva ngiye gusa kandi umuntu atwite nyine hari ukuntu aba babara ku mabere rero iyo umwana ariko ruba ari urugamba rukomeye namwonsaga ndi gushinyiriza ariko nabagane umwana wanjye singomba kumutera agahinda kuri mwa babyeyi ugafata umwana wawe ngo niko utwite ugahita umwohereza kwa nyirakuru ese utekereza ko urukundo nyirakuru yamwereka arirwo wamwereka uri nyina kuri ntimukikureho abana banyu umwana wanjye twaragumanye papa wiwe nawe ntabwo yigeze antererana muri urwo rugendo twaragumanye mbese amera nk'aho anaretse akazi ntabwo yavuze ngo agiye gukorera kure ntabwo ati nzakora akamake kampemba makeya ariko mube hafi burya ikintu cya mbere iyo umuntu akuri iruhande akakwereka urukundo akagufasha mu buzima buba uri gucamo birenze kuba yajya kure akakohereza amafaranga se buriya amafaranga aya amafaranga ntabwo aricyo kintu cy'ibanze umuntu aba akeneye burya iyo umuntu akwitayeho neza ukabona ko muri kumwe mu bibazo ufite icyo kubyara cyaje kugera muganga wanjye amarandevu yo kumbaga kubera ko iyo ubagwa ntabwo bategereza ngo ubanze wicwe n'ibise ngo bikurye ngo ubone kujya kubyara aya ntabaye randevu yo kumbaga ndagenda arambaga nyine bigenda neza ariko niba ari ikintu cyanguye usiga umwana wanjye ngiye kwa muganga ngiye kubyara numvaga ari ibintu bitoroshye ndagasize karacyari gatoya karacyonka ubwa mbere yari agiye kubaho atari kumwe nanjye atari kurarana nanjye ngiye kwa muganga ari mu gitondo bamwe barambaga ariko ndahangayitse kuko umwana wanjye numvaga bamara kumbaga ngahita ntaha ariko ntabwo byari bushoboke amazi nguma mu bitaro naharaye iminsi ibiri ucyenda ataha numvaga nk'ubwo umwana wanjye ngezeyo nsanga nta n'ikibazo yagize uretse ko mu ijoro rya mbere nyine yabatesheje umutwe ararira ni bimwe by'abana ariko bwakeye yamenyereye mu gutaha rero nsanga ameze neza nta kibazo afite yamenyereye nubwo yarankumbuye nyine turabonana kandi ndashima n'imana yampaye imbaraga icyo gihe nari mfite imbaraga pe ntabwo nari ndi wa muntu utashobora no kwiguka nari mfite imbaraga ndamuterura ndamwonsa rumva narunze nari mfite ibere atari buryemere abandi ibyo babyaye umwana agahita yanga ibere ryonze na kwa kundi iyo umuntu yabyaye aba afite amashereka menshi yaramfashije akayonka igihe agahinja katari kuyashobora we yahitaga yonka neza akayonka akayamaramo mba ndaruhutse rero rwari urugamba rutoroshye konsa abana babiri byari ibintu bitoroshye ariko narabikoze ndabonsa nsubiye inyuma gatoya mu rugendo rwo gutwita ni ukuri biba ari ibintu bitoroshye uba wumva wihebye uhangayitse ariko hari abantu nshaka gushimira babanye nanjye mu rugendo rwo gutwita abahamya ba Yehova babanye nanjye niba ari Imana yabanyoboyeho baraje iwanjye bakajya baza kunyigisha bagira inyigisho nziza zihumuriza umuntu bakampumuriza abahamya ba Yehova bagukundisha isi ukumva isi iraryoshye imeze neza ukibagirwa bya bibazo baraje bakajya banyigisha ijambo ry'Imana bakanyigisha Bibiliya ndabakunda narabashimye cyane kandi ndabazirikana nkomeje nyuma yo kubyara byabaye ngombwa ko papa w'abana noneho agenda akajya mu kazi yagiye maze icyumweru kimwe abyaye ntabwo nanone iyo umuntu abyaye abana nk'abo bakurikiranye arikanda
byanze bikunze uko wakoraga abana rero urababyaye none ni igihe cyo kujya kubashakira ikibatunga kuri rwa rugendo rutoroshye nawe se ubyaye abana ukeneye pampa z'abana bapampa umuntu utaragura pampa rwose ngo yumve ukuntu biba bimeze ukeneye pampa ukeneye ibibatunga ubwo niba ugize abana babiri byanze bikunze mu rugo urakenera abantu bo kubagufasha hari igihe cye rero cyo kujya gukora agakora atikoresheje ubwo yaragiye nari ndi ku kazi aho nkorera hafi y'urugo rwanjye nkorera kure abantu dukorera kure y'ingo zacu ntabwo tuba tworohewe ubwo yaragiye nsigara aho ngaho n'impinja zanjye cyakoze nari ndi kumwe na murumuna wanjye afasha agafata umwana mukuru afashe umwana mukuru nawe agafata ku gahinja ariko mu gihe cya nijoro bombi ntarabararanaga ibyo ni ukuri ukuntu byari bigoye nkabararana nkamenya ngo nonkeje umwe namara kumwonsa nkonsa n'undi ntabwo byari byoroshye ubu kandi hari n'undi mwana mukuru kuko njyewe mfite abana batatu mukuru wabo ntawe urumva yarankeneye ntabwo ari mukuru cyane utari kuba nyine byose narabishoye ubu yari mukuru ajya ku ishuri ubwo sinari guhita njyana na papa wabo aho yari agiye gukorera uko ubu mukuru yari ari ku ishuri ntegereza ko bafunga bamaze gufunga biba ngombwa ko tuza tugasanga papa wabo aho yari ari turasanga akantu agahinja nyine ndakaza wabwe nkurikije bose ndabazana turaza nihagera ubwo umwe nkurikije ari muto yabaye uwa papa we perezida we yaramufashije aramufasha ubwo nijoro namaraga kumwonsa ngahita mumuhereza ubwo rero ntatinze narakomeje ba bana ndabonsa ka gahinja kagize amezi atatu n'igice ntabwo bari bagishije ntabwo nari nishoboye kubonsa bombi byarananiye tukagereka uyu mukuru mukure ku ibere nsigare nonsa kari agahinja atazajya agacura kakamera nabi nanzura umwe mukuru kumushyira ku mata rukaba ari urugamba rutoroshye uzi ko umwana agakombe k'amata atakamunywa icyumweru kandi n'ukuri agakombe k'amata kaba gahenze burya kuvuga ngo gusa agakombe k'amata k'ibihumbi cumi na bibiri umwana ntakamaranye icyumweru ni urugamba rutaba rworoshye ariko byose hamwe n'imana imana iragushoza ukabitambukamo ubwo nabonye ayo mata ntakiyashoboye ariko ndeka muhe amata mushyire ku mata y'inka nayo kandi yari ahenze litiro ya magana arindwi buri munsi ntabwo iba yoroshye pe cyane udafite n'ubushobozi bwa cyane aba ari urugamba n'ukuri ntabwo biba byoroshye pe namushyize ku mata y'inka ese ubu mbona amata yo ku cyuma ari guhenda magana arindwi nkabona ni menshi njye ku bushobozi bwanjye nabonaga ari menshi ndavuga nti reka mushyire ngure ya mata yo ku igare y'abanyonzi kuko inaha burya ntabwo mu mujyi aba ari nko mu cyaro ngo urabona umuturage ugukamera kuri make nashyira ku mata nkajya ntegamye abanyonzi batwara ku magare ariko umwana arayanga pe arayanga ubwo biba ngombwa ko nsubira kuri amwe yo ku cyuma ndakomeza ndamuhereza arakura wa undi nawe aza kugeraho arakura agera mu mezi atandatu nawe yari akeneye imfashabere nawe ubwo urumva nawe akeneye amata kandi we ntabwo nari buhite muhereza amata y'inka byabaye ngombwa ko nawe mugurira ya mata yo mu gikombe wa undi mukuru abonye amata yo mu gikombe yahise amwe y'inka yanga urumva ko byansabye
kujya ngura amata ya babiri urugendo rutari rworoshye ntabwo biba byoroshye pe nubona umuntu yihugiyeho ahuze ujye ubanza wibaze ese uriya muntu ahugiye mu biki byari bitoroshye wenda hari igihe abantu bavuga ngo uriya muntu runaka ntabwo akituvugisha ntabwo akitwitayeho ntabwo adusura abantu banyibajijeho gutyo kuri bumve ko nanjye sinjye nari mugiye muri ibyo by'abana icyo nitaye nko kureba abana nkavuga nti nindusha gatoya bararwara bwaki ariko imana yaramfashije kuko gatoya kageze amezi atandatu n'igihe cyo gusubira mu kazi cyari kigeze urumva manji yararangiye duhita tujya muri vakansi nagize amahirwe duhita tujya muri vakansi kuko noneho vakansi yari irangiye biba ngombwa ko dusubira mu kazi abana banjye rero ndabahambira ndabajyana mbasubirana mu kazi ndabajyana kuko yaragize amezi atandatu umukuru nawe yari mutoya nyine turagenda cyakoze yaratangiye kumenya kugenda tukagenda dusubira mu kazi tugezeyo amahirwe ahantu tugiye gukodesha basanga umubyeyi mwiza ukunda abana ni ukuri ndamushimiye ahari ni ukuri ndamushimiye afasha abana banjye neza kandi n'umutantino ubarera abafata neza mbese njya mu kazi nzi yuko abana banjye mbasize mu maboko meza ngakora akazi neza nta kibazo rero kugeza uyu munsi bameze neza ni ukuri bari gukora neza unabarebye ntabwo wamenya ko bakuriye muri iyo situwasiyo bameze neza barasa neza barabyibushye imana ikomeje kubarinda ni ukuri ibyo bakenera ngerageza uko nshoboye rwose nkabibona kandi imana nayo iramfasha ntacyo babuze ubushobozi bwanjye ndetse ntacyo babuze bameze neza ubwo rero uko biri uko byari bimeze hari ikiri guhinduka bari kwegeraho hejuru noneho ndi kuvuga nti natangira noneho nasura abantu nkabasiga nkagenda mbere naribazaga ntese nasura abantu n'aba bana se nkabasiga se bigakunda nkabagenda se bigakunda abantu twaburanye bumve ko nicyo kintu ugiyemo cyo kwita ku bana ariko bigenda bijya ku ruhande kuri bari gukura ndi kubasiga noneho nkagenda numva ndatuje nubwo batarakura cyane ariko bari gukura rero ni ukuri niba uri umubyeyi ukaba ufite ikibazo cyo kuvuga ngo nkurikije umwana ukiri mutoya ni ukuri ihangane bumve ko hari n'abandi byabayeho bakabyara abana bakabarira bagakura nanjye abanjye bari gukura ubu rero iki ni igihe cyanjye cyo gukora kugira ngo abo bana nzababeshe ejo bundi bazaba batangiye ishuri kandi iyo umwana yiga bakenera ibintu byinshi nubwo n'ubu batakenera bikeya ariko iyo yiga n'ibindi biba byiyongereyeho ubwo kugira ngo basabe gushakisha amafaranga mbitayeho basabe nk'akazi mbavuhere imyenda abana banyu mbavuhere imyenda niba ushaka umupira wo kwifubika nawe ubwawe mukuru nk'akazi nkubohere aba bana banjye mbona ikibatunga ikindi kandi nabwo yicano yanjye nayo ikeneye imbaraga zanyu kugira ngo nayo nzajya nyihemberwa werega ntabwo nayikoreye umutako ahubwo nayikoze kugira ngo nzabone amafaranga mu guca impande zose mwabana ntabwo wakwicara ngo amafaranga aze yizane ni ukuri guca impande zose ahantu hose ubona hava amafaranga ariko atari mu nzira mbi ahantu ubona hava amafaranga mu buryo bwiza hanyure byange wagerageje uyu mwaka ni ukuri dutangire dufunguke mu mitwe abadamu dufunguke mu mitwe dukore dukoreshe imbaraga zose zacu
nk'abadamu uraduteze amaboko ku bagabo bacu, natwe twishakishemo imbaraga, twishakishemo ubushobozi. Ni ukuri dutinyuke. Hari ikiganiro cyagica kuri televiziyo Rwanda kivuga ngo tinyuka urashoboye, mbona kenshi ari abadamu babari. Ni ukuri nta badamu mwe, mureke dutinyuke turashoboye. Nanjye naratinyutse mfungura cano, nubwo nta kamera mfite nkoresha telefone yanjye. Telefone yawe ntibi yo guhamagara n'ukuri y'umwana. Kandi mureke gutinya abadamu, ikoranabuhanga natwe hari icyo ryadufasha. Ikoranabuhanga natwe, ntube wa mudamu gahawe telefone igize akabazo, ndahamagara umugabo. Abagabo nibo bazi ubwenge bonyine, oya. Natwe tuzi ubwenge, ntidukoreshe ubwenge bwacu, dukoreshe imbaraga zacu, duce impande zose, dushake amafaranga. Abana bacu tubakuze neza, tubabonere ibikenewe. Ariko uzi gukenera umuneke w'umwana, ugahamagara papa we. Ntukuri biteye isoni. Uzi gukenera pampa y'umwana, ugahamagara papa we. Oya, biteye isoni. Badamu, nimureke dushakishe, dukoreshe amaboko yacu, dukoreshe ubwenge bwacu, ahantu hose hava amafaranga duhakore. Muri uyu mwaka nihaye intego zo gushaka amafaranga, nitaye ko mfite akandi kazi ka leta, ariko nyuma y'akazi ka leta ngomba gushakira no mu zindi mpande, niba nta kazi ndimo. Muri mureke dukore nkanjye, wenda ntimuvuge ngo ni uko nabyaye indahekana, niyo mpamvu nshaka gukora cyane. Nawe ejo wazibyaza, kandi ejo wagira ibindi bibazo bikeneye amafaranga. Nimureke dukore kuri ibyo. Rero nagiraga ngo mbabwireho, mbaganirizeho, mwumve. Ni ukuri abambuze ntabwo ari ukubanga, ni ibyo nari mpugiyemo byo kwita ku bana banjye b'indahekana, kandi bari gukura neza. Niba ngombwa nzababereka, murebe ukuntu bameze neza, n'abana bashimishije. Imana ikomeje kubarinda. Rero kuri mureke uyu mwaka uzatubere umwaka mwiza, uzatubere umwaka w'umugisha, uzatubere umwaka wo gukora cyane. Nubwo ibibazo bihari byinshi, ariko tuzabyirengagize, duhatane dukore kandi tunasenge. Imana izabidufasha. Shimira, nshimira wafashe umwanya wawe ukankurikira. Rero icyo ngusaba, nkwisabira kitagoye, singusabye amafaranga, singusabye iki. Wowe ufungura iki kiganiro, ukirebe kandi ukirangize. Ubundi ukande subscribe, ukande share, ushyireho na comment, umubwire ngo ikigenda ni iki, kitagenda ni iki. Ahasigaye ni ukuri. Imana ibarinde, ndabakunda.